Banza umva. Ubundi se wakwemeye nawe ufunze. Nta mwanya. Nawe ufunze umwana bari. Genda gake, genda gake, witonde, genda gake. Nari umugore, mama wanjye ndakwica, mama wanjye ndakuvuna. Urakubitwa rwose, urakubitwa nyine. Manuka ngwino wansanga unsanga uramwe uramwe. Urumva neza, ntabwo ushaka umva nkubwire, witonde, witonde. Ntabwo ndi nk'umugore wawe ibeshye, ntabwo ndi nk'umugore wawe ufashe amata. Wawe njye nabihaza no kongera kubyumva. Chérie, nyumva, uriya ni mushiki wanjye. Uraza kureba nimusanga mu rugo. Reka ntashye none nze kumusanga mu rugo, uze kureba icyo ngukorera. Ibyo byiyibagize, ahubwo reka nkwereke umukino twikinira. Uwuhe mukino? Dukine gushyushyanya. Ehe, ahubwo ndabanza, urabanza. Ariko utazongera kuvuga ngo muzehe, muzehe. Kugira ngo nzajye nkwita nde? Mushene. Ayayaya, sha mwana, iyi hene y'abakecuru rero ugomba kuyigurisha tukijya mu mujyi. Umuntu rero uzi ubwenge koko, no mu ishuri bari zukuru wawe wari uzi ubwenge byataye. Ubu iyo uba ubika igihe maze iwawe ubika, ntabwo uri amafaranga aba agiye kuzuza kama nkigendera ukamenya nkaguha amahoro. Ayindi jambo nshobora kukongeraho guta umwanya wanjye w'ubusa. Umva, ndakwiyamye wa mukobwa we, ndakwiyamye wa mukobwa we. Nabikubwira. Ndakwiyamye, ndakwiyamye, ndakwiyamye. 5 miliyoni ubwo ubundi urabona nazikura he? Ahubwo wowe reka nkubwire, reka njye nguhereza makeya, nguhereze nk'50,000 buri kwezi, ahasigaye agufashe gutunga umwana. Reka, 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 ngenda ndashaka amafaranga afunze, ari nakwatse afunze. Uko nayakwatse niko nyakeneye. Mu gihe utayakeneye rero nzamukuzanira kuri uriya mugore wawe, kandi nta muntu uzankurira ku mwana. Rero nzakugenza. N'abari akandi. Nzakugenze ni kuki wifuza ko wanteza abantu? Ariko ubwo urabizi ko biriya biba ari igisebo. Ni igisebo, ariko kweli. Ubaze kuba icyaro cyose kitazi uwo nabyaranye nawe. Urahamagaye ngira ngo ncara hano uri kurya n'akaburushete ngo urame cyangwa uri kunywa n'agafanta, ahubwo uje kunyicaza hano muri ibi byatsi hasi hari. Ko wajya umenya kuri mushiki wanjye ko twasangiye kabisa. Ubu rero, ubu ngubu nsigaye nzi ubwenge, nanjye nabaye wa mugani, nabaye umunyakigali, ntabwo rero nyiri umunyacyaro. Rero ubyibagirwe, turumvikana. Buriya sa buba na Delphine kari kariza irangara, ariko to buriya sa buba na Delphine. Uzi ko ari buriya bari gukora Wababonye? cyane. Dore kwitinza genza. Reka nze, reka nze muri. Dore. Urumva neza, ntabwo ushaka umva nkubwire, witonde, witonde. Ntabwo ndi nk'umugore wawe ibeshye, ntabwo ndi nk'umugore wawe ufashe amata. Ubundi ubu ntabwo uri indaya, ntabwo uri indaya, yaje kuntwara. Umva, indaya imenya undi madamu, wanyumva neza? Byumva. Indaya imenya undi. Ubundi bite byawe we? Ni Bite byiza. byawe ko mbona Bitoragure. ko mbona urugo rwanjye warwinjiriye cyane? Warwinjiriye cyane, wabuze Uriya iki? Musaza wanjye. Bite musaza wawe? Ibyanyu biraje kujya ahagaragara. Ibyanyu ndashaka ko bijya ahagaragara. Si wese bamwibarije, Wanjye ntabwo ari murakora iki hano muri ibi bisambu? Murakora iki mu hano? Ahubwo we mwibarije. Musaza wawe mwitsimbana mu bisambu mushaka iki? Mukora iki? Niko muba mwabuze ahandi mujya kurayira, mukaza guteka imitwe ngo Ahubwo mushyikiwe. se wowe uvuye hera? Ubundi ko ntakuzi, ubundi ibyo ngiye nshaka no kubimenya. Ubundi nta n'ikintu wowe mvugana nawe. Mwese ubundi wakabimenya. Banza umva. Ubundi se Banza umva. Ubundi se wakwemeye Umunwa. nawe ufunze. Nta mwanya. Nawe ufunze umwana bari. Umva, genda gake, genda gake, witonde, genda gake. Reka nkwereke ibyaho nabereye. Umva, ngiye kukubita. Bayigaragaze, igaragaze. Ntabwo nakwiruka mwana. Igaragaze se nyine, igaragaze. Meretse ibyanjye, meretse. Kora nyine, genda. Meretse ibyanjye se nyine. Olivier, umeze gute? Mwiriwe, mwiriwe. Urakomeye? Komere. Sivile, uranyibuka se? Kare kare, reka da. Urege ni wa muhungu wa Karemera, hahandi wakunda kuza kunywa akayoga akagwa, dore hahandi kuri ka gakiyosike muri ya karitsiye yo ku cyaro. Kwa Karemera. Kwa Karemera ahandi. Uranyibuka kwa Karemera sha. Ko buri basitari dore tuba twarabonye amafaranga. Dore nawe gitora ry'agakebo kahise nifite dore naka. Ntabwo buri ushatse watanga kujya kugura n'akabyirukini. Reba urahita umenya rwose. Iyi ni iyawe? Ni akanjye rwose dore twarakanyase nta kibazo. Rero twigire mu umuhungu wa Karemera. Wa Karemera dore hahandi wakunda kuza kunywa akabyeri. Ariko uwanywa akabyeri urwagwa urwagwa sha. Rwa rwagwa ni rwa rwagwa. Ariko nta ribi. Ndenda kubenda kumenya rero dore sinzi ukuntu nkubonye. Uranyibutse cyakora ngize amahirwe uwo mpuye n'umuhungu wa Karemera. Dore rwose ni njyewe nta ribi. Ntacyo ntibaye rwose. Ntacyo ubaye ko nagafashe nzi ko mfite amafaranga. Ndakugurira akabyeri winyweye ushaka uze ndagucumbikira. Nta kibazo inzu zirahari ntari. Ndakangurira rero tugende nkugurira akabyeri. Wiro kabisa ntari twebwe nta kibazo. Zo kwa Karemera. Kwa Karemera. Isheni irandiye kubera umugore nishakiye koko ansimbuza ingegera y'umugabo y'amabere y'ikida y'igituza. Ese ubundi ari we n'uriya mugabo wamutwaye umugabo n'indi umugore n'indi. Ariko sha ntacyo isheni ndayicitse ndayirahishe nakunda yakwisaha nimbageraho umwe muri bazapfa natize nakoze ntabwo amahirwe kibandani wawe yaba umugore wacya kigabo ndaba kunyagura shaka nawe kangende ndajya mu kazirya njya kureba aho numvise bambwiye yimukiye aho ni hahandi habo turicana pe. Ubusinkubonye warashahongera nako sha ubundi waruzingo we umugabo wanjye amufashe umujyanye mu kabari amusanye nze murankubita muranamfungisha ubu turabona ni mani muri gereza nakubise ndeba hano umujyana sinashika ubu ngubu ari mu bitaro hakurya hariya ntunyine nawe uzana ibibazo nawe urumva nkwereke ndagutimbura teka topu cumi mani banza ujye ugira ngo kano gatuza ni umurimbo wa nyana y'imbwa wesa nyegera wanyegera ambara nambara sura ndagutimbura ku mugore wanjye ariko ujya umbona ujya witegereza neza kano gatuza neza utunarira umugore nabanye ndakwica nabanye ndakuvuna urakubitwa nyana y'imbwa manuka ngwino nzanga uramwe hagarara washaka to nzakwivuna ninari nanjye kukwiraga wa nyana y'imbwa nzakuvuna buretse nzambara nzakwiraga buretse nzakuvuna ninari nanjye kukwiraga dizinefu wa nyana y'imbwa ntabwo ukinisha ni umuntu. Imana izamfasha iyindinde none yanyicayeho yanyica neza none n'ibiro gifite ego urushako we aya ni amahano koko Imana ifashe kigende kitanyishe. Muko wanzamuye ubaye iki se ko mbona wagira ngo n'ukuru nzamure wazamuye isupu nanjye nzamura sha. Urantangaje icyo bikuru. Bigenze bite se ubaye iki? Ko mbona wagira ngo ukubiswe n'amashanyarazi. Mfite ibibazo biteye ubwoba. Nshaka umugore nyandarike yisanga bamusokaye mu tubari, noneho banakubite. Umugore wawe wishakiye? Wanjye nishakiye rwose. Urabeshya. Muhora niki? Ubwo noneho ndazamutse nivire muri gereza nyine mbere n'ikigabo nabasanganye mu kabari bajya kumfunga, mbarankubita ariko turahuye, gishaka kujya kunkubita, ndirukanka ndagicika mpita nihishanga nyine nsanze. Njye ndumva ari nka comedy urimo nkinira rwose ibi Ahubwo byateye. Mbabarira ngusaba ikintu kimwe, nzamura wazamuye igisupusupu, nanjye mbabarira nzamura. Cyakora wigira ikibazo, mfite ifamu yanjye hariya mu cyaro. Ifamu? Wakujyanayo ukiberayo, hari ikibazo wagira noneho ukaba umuhunze. Ifamu? Ufite ifamu? Tugende rwose. Ni inka se, ni ingurube? Umva. Ni inkoko, ni ihene, ni ifamu y'iki? Wigira ikibazo, tugende, mfite ifamu y'inka n'ihene. Wowe icyo uzumva kikunogeye, kuko nubwo utangaje ariko uteye n'agahinda.